Mwiriwe neza abaduteze amatwi. Uyu munsi twabahitiyemo ikiganiro cyerekeranye n'ibihe turimo, kandi ibihe turimo bikaba ari ibihe bitoroshye. Abenshi mushobora kwibaza muti ko dufite ibihe birimo imvura nyinshi, ahandi tukaba twumva hari imitingito myinshi, ahandi tukaba twumva hari imyuzure, ahandi hakaba hari ibihe bijyanye n'irimbagurika ry'imisozi, ese ibi bintu ko tubona bigenda birushaho kwiyongera byaba biterwa n'iki? Ni ikibazo gikomeye kandi iki kibazo ni nacyo cyatuzinduye kuri uyu munsi kugira ngo duse n'abakiganiraho. Mu byo twabateguriye rero uyu munsi, twagira ngo mbere na mbere tubabwire impamvu dukunze gutanga ibiganiro byerekeranye n'ibi bihe turimo bijyanye n'imihindagurikire y'ibihe n'uburyo tugomba kubyitwaramo. Impamvu ituma twitabira ibi biganiro ni ubumenyi budusaba impuruza. Ubwo bumenyi tukaba twarabuhawe kandi bukaba bunadufasha gusesengura no gusobanukirwa n'ibi bihe bikomeye turimo turagenda tunyuramo. Gusa ikibazo gikomeye aho kiri ni uko usanga nko mu turere twacu two muri Afurika yo hagati, ari naho dukunze kwibanda mu gutanga ibitekerezo byacu, abantu benshi ntacyo bisa nk'aho bibabwiye. Ahubwo hari abantu usanga bafata nk'ibibazo by'ihindagurika ry'ibihe n'ibibazo bishingiye kuri environnement cyangwa ku bidukikije, bakabifata nka bizinesi igomba kubyazwa umusaruro bigendeye yenda ko babona ariho muri ibi bihe haba harimo inyungu nyinshi. Mu by'ukuri ntabwo ariko byagombye kugenda, kubera ko iyo twitaye ku nyungu kurenza kwita ku mpamvu ibihe turimo turanyuramo birimo bisiga hirya no hino abantu mu kaga, ntabwo ari ibihe byo gufata ngo tubikinishe yenda tubitekereze mu zindi nyungu, ahubwo bishobora kuba yenda ari ikindi kibazo cyo kwitiranya inyungu no kwitiranya kwiteza imbere. Inyungu ya mbere mu buzima ni imibereho myiza, ni ukubyuka ufite ingufu, ni ukubyuka ufite ibyishimo, ni ukubyuka wumva wariye nta nzara, ni ukubyuka wumva ufite ikintu cyose. Inyungu rero ntabwo ari amafaranga gusa. Niyo mpamvu hari ibintu byinshi cyane tugomba kwibazaho mu bihe birimo biraba muri iyi minsi. Gusa umuntu yareba aho ahera ntahabone, akibaza ati ese mpere ku bibera mu gice kiri hafi y'ihembe rya Afurika, ahantu imyuzure iterwa n'imvura imaze igihe idakuzaho, twibaza icyaba gitera iyo mvura. Biragoye rero kugira ngo abe ariho duhera. Biragoye kubera ko no mu gihugu cyo mu karere k'ibiyaga bigari ho mu gihugu cy'u Burundi, tuzi iby'ikiyaga cya Tanganyika kirimo kirakora. Tubona hirya no hino mu bindi bihugu bituranye inkangu ziri hirya no hino. Ibyo byose biragenda biterwa n'ihindagurika ry'ibihe, kandi iryo hindagurika ry'ibihe niryo dukunze kwibandaho mu minsi yose dutanga ibi biganiro. Hari byinshi tubona, ibyo tuvuga ntabwo ari ibintu duhimba, ibyo tuvuga tubishingira ku bumenyi twahawe, ariko ubwo bumenyi nabwo ntabwo aribwo duheraho, ahubwo turabwifashisha, iyo tubwifashishije dusobanukirwa n'ibyo turimo turabona bihita buri kanya hirya no hino muri izo ngaruka z'ihindagurika ry'ibihe. Abantu bashobora kwibaza bati ese ni iyihe mpamvu imisozi igenda iriduka hirya no hino? Icyo ni ikibazo cyafata umwanya munini kugira ngo tukiganireho, ariko tukaba tuzi neza yuko tuzabona igihe tuzajya dufatira buri kantu kose tukakajyaho impaka, bafite ibibazo bakabibaza, kandi abadasobanukiwe neza nabo bakaba batubaza, tukaba twakongera kugerageza kubiganiraho kugira ngo turusheho gusobanukirwa. Iruduka ry'imisozi rifitanye isano. Sinzi ukuntu nabivuga mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ariko bifitanye isano ya hafi n'ihindagurika ry'ikirere n'izi mvura zose zigenda zigwa ari nyinshi. Ntabwo twavuga imyuzure yo, kuko imyuzure birumvikana ko iterwa n'imvura nayo iba yabaye nyinshi. Ikindi kibazo gihari ni ikibazo nanone cy'ama déchets cyangwa se imyanda cyangwa se imyavu igenda iri hirya no hino mu karere k'Ibiyaga Bigari. Abantu bashobora kwibaza bati: "Ese ko murirwa muvuga ngo imicafu cyangwa se imyanda yo yaba ihuriye hehe n'iryo hindagurika ry'ibihe?" Abantu benshi ntabwo dukunze kubyibaza, ariko niba twumva ko iyo micafu tuba twarayikuye mu ngo zacu, tukayikura mu mijyi, tukayikura ahantu hose hahurirwa n'abantu, ntabwo tuyihakura kubera yuko ari myiza. Tuyihakura tuzi ko ari mibi, ari imicafu mibi kandi ishobora kugira ingaruka ku buzima bwacu. Ikibazo rero nta handi gihuriye kiri ku ihindagurika ry'ibihe. Iyo imvura iguye ari nyinshi, nko mu bantu bazi igihugu cya Kenya, uyu munsi kirimo kiranyura mu bizazane by'imvura nyinshi, icyo gihugu uyu munsi gifite ibibazo bikomeye biterwa nanone n'iyo micafu. Ariko uyu munsi icyo kibazo ntabwo kigaragara, ahubwo ikibazo kizagaragara mu gihe imvura izaba yatangiye guhita. Twakwemeranywa yuko mu bihugu byacu hari uburyo bw'ikibazo gikomeye mu gukoresha ubutaka cyangwa se ibyo bita mu rurimi rw'Igifaransa aménagement du territoire. Ibyo ngibyo bikavuga ko abantu bafata ingamba z'imyubakire mu by'ukuri idashingiye ku nyigo zihagije. Niyo mpamvu usanga nk'amazu amwe bayashyira mu nzira amazi yagombye gucamo. Murumva iyo imvura iguye yuko amazi agomba kwishakira indi nzira, byashoboka akabererekera ya nzu twahashyize, ariko iyo bidashobotse namwe murabyumva. Ayo mazi yagize amahirwe ahura n'inzira abantu bayubakiye agomba gucamo. Ikibazo ni uko muri Afurika tudafite akenshi izo nzira, ziba zitarubatswe ku bwinshi kubera impamvu zinyuranye. Ariko muri izo mpamvu tukaba twavugamo yenda nk'impamvu zishingiye ku mafaranga cyangwa se n'izindi mpamvu ziba zishingiye ku bumenyi n'ibindi tudashobora kurondora. Izo nzira zidahagije rero, iyo amazi ahanyuze hose tuzi ko agenda asenya, agafata ibitaka, agafata n'indi myanda yose, byose bikajyana. Ni ukuvuga ko muri za nzira z'amazi zakozwe, zatunganijwe, aho kugira ngo amazi anyuremo, iyo imvura yabaye nyinshi nko muri ibi bihe by'ihindagurika ry'ibihe, imvura iragenda ikanyura muri ya micafu cyangwa se muri ya myavu, ya ma déchets, rya vu, byose ikagenda ihururana. Ya micafu iragenda ikajya muri za nzira z'amazi zagombye kunyurwamo n'amazi, bigatuma amazi arushaho kuba menshi muri ayo mayira. Ayo mazi yagaruka hejuru akongera agakubitana na za nzu twubatse muri ayo mayira. Nyuma icyo bitanga namwe muracyumva. Ni ukuvuga ko amazi abura inzira, bigatuma andi ari inyuma yose aza yongera umurego, n'andi aza ari inyuma akaza yongera umurego, amazi yajya gufunguka agafunguka yabaye menshi cyane, agafungukana ubukana bukabije, akagenda ku buryo yiroha mu bantu no mu mihanda, aho anyuze hose akagenda asenya icyo ari cyo cyose bihuriye mu nzira. Ibyo rero murumva yuko ari ikibazo iyo hari imicafu myinshi cyangwa se hari imyanda myinshi, tugomba kumenya yuko iyo myanda ishobora kugira uruhare mu kongera ubukana bwo gutera ibibazo n'ingaruka zaterwa n'amazi menshi cyane muri ibi bihe. by'ihindagurika ry'ibihe. Nyuma iyo ibyo bihe bikomeye tumaze kubivamo, ikindi kibazo kiba giterwa n'iyo micafu duhangana nacyo, ni uko dusanga ya micafu nanone itaragarukiye hahandi hanyura amazi gusa, ahubwo iyo micafu iba yaragiye no mu biyaga, mu nzuzi ndetse no mu nyanja kujya kwangiza ibidukikije cyangwa se ari inyamaswa zirimo n'ibimera birimo byose, iyo micafu iragenda ikabyangiza. Bugacya twagiye mu maresitora tukarya amafi yuzuyemo amapulasitike kubera ko ibyatsi cyangwa n'utundi tuntu twose ayo mafi yagiye arya tuba twuzuyemo y'amapulasitike tugenda tujugunya aho tubonye hose. Iki rero ni ikibazo gikomeye. Ntabwo twigeze dutekereza ku kibazo cya réchauffement climatique, ariko nabyo twabikozeho cyane muri iyi minsi. Uburyo ibaho, uruhare umuntu abigiramo, ni ibintu tubona yuko ari ingenzi kandi abantu twese tugomba guhagurukira kumenya byanze bikunze. Ntabwo ari uruhare rwanjye rwo kumenya ibidukikije, si n'uruhare rw'uyu n'uriya, ahubwo abantu twese tugomba kumenya aho turi yuko tugomba kuhubahiriza kugira ngo tuzamenye n'uburyo tuzahasigira abana twabyaye. Muri ibi biganiro rero, impuruza dufite muri iki kiganiro cy'impuruza, ni impuruza itubwira ngo abantu ntibite ku ihindagurika ry'ibihe, bagerageze bafate ubumenyi buhagije mu kiritera, mu ruhare bafite n'uburyo dushobora gushaka ibisubizo kugira ngo tugabanye ingaruka ziterwa n'iryo hindagurika ry'ibihe. Icyo ngicyo ni ikintu gikomeye kandi buri muntu wese uri muri iyi si yakagombye kuba. Kuki ngomba gusenya uriya musozi? Kuki ngomba gusenya ririya shyamba? Kuki ngomba gukora ibi na biriya kandi nzi ko bishobora kutugiraho ingaruka? Icyo ni ikibazo gikomeye. Kera amashuri ataraba menshi, abasogokuru bacu bari bafite ubumenyi buhagije. Bamenyaga igihe cy'imvura y'umuhindo, bakamenya ko bagomba guhinga, bakamenya ko bagomba igihe cyo kubagara cyagera, bakamenya ko igihe kigeze, bakamenya n'igihe cyo gusarura, bakamenya n'igihe cyo gutanga umuganura, ibihe bikongera bikagaruka bikisubira, bakongera imvura y'umuhindo ikagwa, bakongera bagahinga, bakamenya igihe cy'ibagara, bakamenya igihe cyo gusarura, undi muganura ukaza. Ibyo byose rero bakoraga bigaragaza ko bari bafite ubumenyi, kandi ubwo bumenyi bukaba bushingiye ku buryo cyangwa ku ruhererekane rw'amakuru yabaga ari hagati ya ba sogokuru bacu nk'umuryango mugari n'ikirere cyabahaga imvura n'ubutaka bwabahaga imyaka, cyangwa bwababwiraga muti nimufate amasuka muze muhinge, ejo nzabaha umusaruro muzarya. Kandi ibyo bintu bikaba ari uruhererekane rw'ibihe n'ibihe n'ibihe. Gusa ikibabaje ni uko cya kirere kiduha ya mvura turimo turacyangiza, bwa butaka burimo buraduha ya myaka nabwo turimo turabwangiza. Murumva se hatari ikibazo? Kubera iki ibyo ari ikirere ari n'ubutaka turimo kubyangiza? Ni ukubera yuko abantu tumeze nk'aho tutagira igihe cyo gushimira cya kirere kiduha imvura, cyangwa se ngo dushimire bwa butaka bweramo imyaka. Muri iki kiganiro nabateguriye hakaba hari ikintu gikomeye cyagombye guhinduka muri kamere yacu. Tugomba kwiga kwitekerereza, tukamenya icyo tugomba gukora n'icyo tutagomba gukora. Tukibaza tutese amashuri uyu munsi twiga, tukagerageza kwiga. Tukajya mu bihugu byateye imbere, tukirengagiza iby'abasogokuru bacu byose tukabijugunya. None ishuri twagombye kubaka nk'umuryango mugari nyafurika ni irihe shuri, niba amashuri mvamahanga atarashoboye kutubonera ibisubizo? Twebwe tubigenze gute, tugere gute? Uwo nguwo ni umukoro mbahaye. Mbere yo kurangiza iki kiganiro, nagira ngo twongere twibaze. Tuvuye muri ibyo by'ubuhinzi bwakorwaga n'abasogokuru bacu, nagira ngo nongere mbasubize inyuma ubu kugira ngo dutekereze ku rugo rw'abo basogokuruza bacu, ba sogokuru na basogokuruza bacu, uko rwabaga rumeze. Mu gitondo urugo rwabaga rurimo inkumi, zarazindukaga zigakubura ahantu hose hagasa neza cyane, bagacanira inka. Ibyo byose byarangira, nta kindi bakoraga, inka zarakamwaga, bagatereka amata ku ruhimbi. Winjiraga muri urwo rugo ugasanga rurakeye. Wimbaza uti: "Ese iyo micafu bayishyiraga he?" Mu muco wa kera wo mu Rwanda hari ikintu bitaga icukiro, kandi iryo cukiro ryabaga ari rinini cyane, ariko ririmo ibyatsi byaboraga gusa, kandi muri iryo cukiro niho havaga ifumbire ijyanye mbere y'uko tubonerwa izindi fumbire mvamahanga. Ba sogokuru bacu bari abacuzi benshi, baragendaga bagashaka amabuye, bagacura imiheto, imyambi n'ibindi by'urugamba. Ariko amasuka yahingishwaga icyo gihe, bo bahingishaga, ni amasuka yabaga yakozwe, yakorewe aho ngaho, ntabwo ari amasuka batumizaga mu mahanga nk'uko uyu munsi bikorwa. Gucura, uragenda ugafata icyuma. None ni gute uyu munsi dushobora kubona hari ibyuma biri muri iryo yarara ryuzuyemo umwanda n'ibindi n'ibindi? Uyu munsi rero nkaba nshaka kugira ngo iki kiganiro ntitukigire kirekire cyane ku buryo butari ngombwa, ahubwo twibaze uburyo tugiye gufata ingamba. Umuntu asohoke mu rugo agiye gutembera yibaza ati: "Ngiye gutemberera he? Kubera iki ngiye kuhatemberera?" Nshaka ko ibi biganiro bizadukangura kugira ngo tugire ubumenyi kandi dufashe n'abantu kumenya imyitwarire yabo muri ibi bihe by'ingorabahizi. Tukaba turangije iki kiganiro twihanganisha ababuze ababo muri ibi bihe bitoroshye, kandi tukaba tunabahamagarira kuza gufatanya natwe kugira ngo turebe uburyo dushobora guteza Afurika yacu imbere. Kandi ibyo byose bizadufasha no kumenya uburyo tugomba guhangana n'ibihe turimo n'uburyo twabishakira ibisubizo. Nkaba ndangije ikiganiro mbashimira kandi babwira nti: "Nakagaruka muri iyi minsi, tuzakomeza, kandi twizere ko namwe muzajya muza kuduha ibitekerezo." Murakoze. Yari Ngendahayo Jean Chrysostome. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.